Shalom shalom hobe cyane ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ndashimana ko ngarutse mu isengesho ryanjye. Twe tumaze iminsi tutaryumva, tutari kumwe, ariko mu mwuka nabasengeraga, twabanaga. Uyu munsi rero kubera abantu benshi bamaze igihe barinsaba, bamaze igihe barinyibutsa, nukuri nagarutse. Twagarutse mu isengesho ryacu. Ndabizi ko rifite umumaro kuri benshi, ubuhamya bwa benshi narabwumvishije. Imana ibahe umugisha kurikurikirana. Ntabwo nari nzi ko rikurikiranwa n'abantu bangana gutyo, ariko Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe ko tugarutse mu isengesho ryanjye. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi rero, haleluya, ni ukuvuga ngo Mana umpe kukwegera. Nukwegera Imana, nukwifuza kwegera Imana. Dawidi yarabivuze neza, aravuga ngo nkuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, uko niko umutima wanjye kugirira inyota Mana. Haleluya. Rero nshuti z'Imana, muri iki gihe cya none, reka imitima yacu igirira Imana inyota, imitima yacu yongere kwahagizwa no kumva Imana, yahagizwe no kureba Imana, yahagizwe no gukora ku Mana, yahagizwe no gushaka Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana dushingiraho mu isengesho ryanjye ry'uyu munsi, muri Zaburi ya 73 duhereye ku murongo wa 25 tugeze ku murongo wa 28. Haravuga ngo ninde mfite mu ijuru utari wowe, kandi mu isi ntawe nishimira utari wowe. Haleluya. Ngo ninde mfite mu ijuru, ninde nabona mu ijuru utari wowe. Ngo na hano mu isi ngo ntawe mfite, nta wundi mfite nakishimira atari wowe. Uyu nguyu yabwiraga Imana, yavuganaga n'Imana. Haleluya. Haravuga ngo nta wundi mfite mu ijuru utari wowe, kandi no mu isi nta wundi mfite nakishimira utari wowe. Ngo umubiri wanjye n'umutima wanjye birashira, ariko Imana niyo gitare umutima wanjye uhungiraho, kandi niyo mugabane wanjye iteka ryose. Nubwo umubiri wanjye ushira, nubwo umubiri wanjye uhura n'ibibazo, nubwo umubiri wanjye uhura n'intambara, ariko nshuti z'Imana, haravuga ngo umutima wanjye utajya ushiraho, umutima wanjye nta kindi gitare ufite gikomeye uhungiraho uretse Imana. Haleluya, haleluya. Uretse Imana, ngo umutima wanjye uhungira, ngo niyo gitare umutima wanjye uhungiraho, ngo kandi niyo mugabane wanjye iteka ryose. Haleluya. Niyo mugabane wanjye iteka ryose, niwo gitare umutima wanjye ujya uhungiramo ugakomera. Aravuga rero ngo kuko 27, kuko abakujya kure bazarimbuka, watsembye abakurekeshejwe no kurarikira bose. Ngo abakujya kure, abajya kure yawe Mana, abajya kure y'ubwiza bwawe, abajya kure y'inzu yawe, abajya kure y'ahazaza y'ijambo ryawe, abo ngabo ngo bazarimbuka bashireho. Abantu bakujya kure, abantu badatindana nawe, abantu badashaka Imana, abantu badatindaho Imana iri, abantu bari kure y'Imana, ngo bazarimbuka bashireho. Haleluya. Ngo abakurekeshejwe no kurarikira bose. Ngo watsembye abakurekeshejwe no kurarikira bose. Ngo abantu barekeshejwe n'Imana n'irari ryabo, abantu barekeshejwe n'Imana no kurarikira, abangaba ngo Imana yabatsembyeho. Imana ijya ibatsemba ikabakuraho. Shuti Imana, isengesho ryanjye ry'uyu munsi, Imana idukize irari ry'imibereho, irari ry'umubiri, irari ry'amafaranga, irari ry'ubutunzi, irari ry'icyubahiro, irari ry'ibyiza. Imana idukize irari ritujyana mu gutsembwa, ritujyana mu kurembwaho, mu kurimbuka. Imana yavuga ngo wabatsembyeho. Haleluya. Abakurekeshejwe no kurarikira bose warabatsembye. Umurongo wa 28, ngo ariko njyeweho kwegera Imana niko kwiza kuri nje. Umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, kugira ngo
namamaze imirimo wakoze yose. Aravuga ngo ariko njyeweho kwegera Uwiteka, kwegera Imana niko kwiza. Haleluya, niko kumbereye kwiza. Ngo umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro. Haleluya, ngo kugira ngo namamaze imirimo wakoze yose. Umwami Uwiteka, Uwiteka Imana Nyiringabo niwe tugize ubuhungiro. Iyo wagize ubuhungiro Imana, iyo wagize ubuhungiro Uwiteka, nshuti y'Imana, ubasha kurama, ubasha kubaho, ubasha gukomera, kandi nshuti y'Imana ukamamaza imirimo Uwiteka yakoze. Haleluya, reka muri iri joro isengesho ryawe n'isengesho ryanjye ry'uyu munsi duhuze umutima. Imana idukize kurarikira kose, kurarikira iby'isi, gukunda iby'isi, nshuti y'Imana, kurarikira impiya, kurarikira ibyubahiro, kurarikira amazina akomeye, kurarikira irari ry'umubiri, irari ry'ibitekerezo, irari ry'amaso. Imana idukize irari. Hanyuma ubwira Imana ngo Mana, njyeweho kukwegera niko kwiza, gusabana nawe niko kwiza, kubana nawe niko kwiza, kwegera intebe yawe niko kwiza. Mu isengesho ryanjye ry'uyu munsi duhitemo kwegera Imana, uhitemo gusabana n'Imana, uhitemo komatana n'Imana, uhitemo gushaka Imana, uhitemo gusoma ijambo ry'Imana, uhitemo guterana kwera, uhitemo kubaha Imana iri. Ngo abarekeshejwe Imana, ngo no kurarikira kwabo, ngo abo ngabo yabatsembyeho. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, kurarikira kose kwari mu buzima bwanjye, kwari mu buzima bwawe, mwami Imana gukureho, kukuzanira gutsembwa, kunzanira gutsembwa, hakurwa mu maso y'Imana, ugakurwa mu maso y'Imana kubera irari gusa. Kurarikira nshuti y'Imana bijya bituma dutsembwaho, tugakurwa mu maso y'Imana, tugakurwa imbere y'Imana. Ugiye kujya imbere y'Imana ubwira Imana ngo Mana, ariko njyewe uyu munsi kukwegera niko kwiza. Haleluya, kukwegera niko kwiza. Umwami Uwiteka niwe ngize ubuhungiro, umwami Uwiteka aba ari ugira ubuhungiro. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ngo umubiri wanjye n'umutima wanjye birashira, ngo ariko Imana niyo gitare umutima wanjye uhungiraho, ngo kandi niyo mugabane wanjye iteka ryose. Imana ishimwe cyane. Reka dusenga Imana isengesho ryanjye ry'uyu munsi. Haleluya, Imana iguhindukire umugabane, Imana impindukire umugabane. Umutima wawe wabuze ubuhungiro, wabuze uburuhukiro. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, reka ubone uburuhukiro ku Mana, ubone uburuhukiro mu buturo bw'Imana, ubone uburuhukiro ahera h'Imana, ubone uburuhukiro ahantu heza ku gitare cy'Imana. Haleluya, reka dusenge muri aka kanya isengesho ryanjye ry'umunsi. Nanone Imana idukureho ibintu byose twararikiye bigatuma dutsembwa mu maso y'Imana, bigatuma dutsembwa mu bwiza bw'Imana. Haleluya, Imana ishimwe. Ubwira Imana ngo Mana, isengesho ryanjye ry'uyu munsi nowe ngize ubuhungiro, kukwegera nibyo byiza, ndaguhindukire Mana. Muri mbye yaravuze ngo umpe kukwegera Mana, umpe kukwegera muri iki gihe cya none, umpe kwegera intebe yawe Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uri Imana yacu Data wera, nubwo umubiri ujya ushiraho, byiringiro bizima Data, umubiri ugakubitika, umubiri ugahura n'ibirushya, ariko mwami wanje isengesho ryanjye ry'uyu munsi niwe tugize ubuhungiro. Imitima yacu mwami, hungire ku gitare cyawe Mana. Iyo duhungiye ku gitare cyawe turakomezwa Data wera. Imitima yabuze ubuhungiro turayerekeza kuri wowe Data, reka tukubonereho uburuhukiro mu izina rya Yesu. Mana, isengesho ryanjye ry'uyu munsi Mana nzima, Imana ikomeye, udukuremo kurarikira kose ibyo twararikiye bikatuzanira gutsembwaho, bikadukura imbere yawe Mana. Tubisabiye imbabazi mu izina rya Yesu. Udukize irari ry'umubiri, udukize irari ry'amaso, udukize irari mwami w'abami Data ry'amafaranga, irari ry'isi mwami Mana, uridukize Data wera. Mana, turarikira wowe gusa, tugira inyota yo kugushaka mu izina rya Yesu. Jambo ryawe rambwira Data wera ngo ariko njyeweho kwegera Imana niko kwiza. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, umpe kukwegera mwami, umpe komatana nawe. Ndifuza kukwegera, ndifuza komatana nawe, ndifuza kubana nawe mwami. Ngo abakujya kure byiringiro bizima Data wera, abo ngabo bahuye n'akaga, abakujya kure Data wera byiringiro bizima wera wa Isirayeli, ngo bazarimbuka. Ntabwo twifuza kuba mu mugabane
umugabane w'abarimbuka. Mwami turahindukiye data, tuje komatana nawe. Twakire data wera sengesho ryanjye bw'uyu munsi, ariko njyeweho kwegera Uwiteka, ariko njyeweho komatana n'Uwiteka niko kwiza. Urakoze mwami, urakoze kutwakiriye, urakoze kudukijije mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza. Komeza womatane n'Imana, Imana igutanga